Kurarema. Ijambo ry'umunsi mu kiganiro turimo kugirana na Jacques ndetse na Nyampundu. Yes, you're very know my people out there. Yere mkomi ya God Bad Boy Shata kula believer champion monster conqueror for real. Duty icha, duty icha, conductor, vibrator, kaboom fire. I'm Mr. Dreams, little baddest, the top connector, the true monster, the true hustler, the humble man, the most unusual guy, the motivator, the ex of a ganza. A number one rapid test boy. I live the life I love, and I love the life I live. The top shatter, number one baddest, Jacques. Turikumwe na Rutayomba Jacques ndetse n'umumama waje ahagarariye abamama bafite foundation yitwa Back to Basic Love. Mwanze mwumva izina Back to Basic Love. Urukundo rw'ibanze. It's like first aid. Urukundo rw'ibanze ni foundation irimo abamama 56 ubu tuvugana babarizwa mu Bwongereza. Naba mama babonye inkuru ya Rutayomba Jacques igihe twamukoreshaga ibigano bitandukanye hanyuma bifuza kumuba hafi bifuza kumugiriraho umugisha uyu munsi umwe mubafashije mubari muri iyo foundation yaje aturutse n'ubundi mu Bwongereza ahagarariye bose bagize icyo bakora ku buzima bwa Jacques. Jacques twaramusuye big time, hari amafaranga bohereje nyamugezaho, hari byinshi bamukoreye bamukodeshereje big time, bamuguriye ibyo kurya, bamuguriye ibyo kunywa. Uyu munsi wa none nabwo ntabwo bumvise bihagije bavuze bati Jacques twaramubonye tubona asigafite n'umuryango reka tumugereho twabonye yaranabyaye reka tumugereho tunamuhembe ajya mbamenyeshe ko hari ibintu mutari bone kuri kamera ariko nanone nshimire Back to Basic Love Foundation ko yabashije guhemba baje guhemba ba hari ibyo bakoze turaza kubigarukaho tubashimire cyane ari naho nangiye ikiganiro. Jacques turakwakiriye kuri Yago TV show ubone uduhikaze mu rugi wawe. Akira microphone. Asansana. Imani ba umugisha mwinshi kabisa. Nishimiye kuba mwazanye mama avuye mu Bwongereza. Yewana mama. Hobe kandi. Urakoze Imani umugisha. Amen. Kabisa. Urakoze cyane kuduha karibu Jacques. Urakoze cyane kuduha karibu mu muryango. Ndagira ngo tunamuhe ijambo nawe asuze ku bantu badukurikiye kandi tunashime urukundo mwabikoranye ibyo mwakoze byose kugeza n'uyu munsi mukiri kuri Jacques. Hanyuma ndagira ngo tubwire imba mutima zawe kuba wongiye kubona Jacques none ukabona ukahura nawe mukaba muhuriye mu kiganiro. Okay, je nitwa Nyampundu ndi mu badamu ba UK. Yego. Nitwa Back to Basic Love. So twigeze gusura Jacques akimara kugwara turamufasha soko nari naha ndongera ndababwira ko ngomba gusura Jacques kontakta yago amubwira ko nifuza kuza kugusura kandi ndebe ukuntu meze ndebe n'umuryango kuko ubwo muheruka wari wenyine utameze neza utabasha kuvuga ariko ndashima Imana ko uyu munsi mubonye uri muzima ubasha kuvuga neza utambuka nibisigaye Imana izabikora. So ndashimira Imana cyane kumvisa amasengesho yacu yonyine n'abantu bose bo mu Rwanda mu bihugu byinshi bagusenge none uyu munsi uri muzima. Ibyo gushima Imana pe. Yego. Ibyo gushima Imana cyane. Uyu munsi ikiganiro kiraza kuba kibanda mu gushima Imana cyane kubera ko Imana yakoze ibitangaza umunsi wa mbere mpura na Jacques I Kanombe ahantu mu Busanza yabaga mu Kageto munsi wa mbere mpura nawe njye wiyo ndebye Jacques nshima Imana iyo ndebye umunsi wa mbere mpura na Jacques nkongera uyu munsi nkareba Jacques mu mutima wanjye nshima Imana ngavuga ngo Imana irakora kandi Yesu ni muzima aracyari muzima kandi aracyakora nawe yabyivugira Jacques ndagira ngo urugendo rwawe use nkurucaho muri make ugereranyije na Jacques wa undi wa mbere baba mama bashyigikiye bakimubona bwa mbere bakumva bagize igishyika bakumva bagize ikintu cyo bakumva bamufasha yari ja akomeze gute ahandi ndi mu Kageto ndi kubona kimenye ndetse na Fisto
byari bikomeye byari byari bikomeye niyo nibuse cyagiye iyo nibuse cyagiye shuna ni shimana kabisa shimana kusa kabisa kabisa ubigereranya gute niyo ugereranyije na Jacques w'uyu munsi usa nabigeranye n'iki kwe ntacyo nabigeranye n'iki kabisa ubona bw'Imana kuraya sinze imana ni imana hari amagambo numva rero nakubwira Imana irashaka kwiyerekanira muri wowe Jacques. Imana irashaka kwiyerekanira muri wowe ari nayo mpamvu igihe cyawe cyo gukira kirageze. Igihe cyo gukira cyageze. Amen. Ugomba gukira mu izina rya Yesu. Yarakize. Yarakize kabisa. Imana irashaka kwigaragariza muri wowe ikerekana ko aho umwana w'umuntu yananiwe yo irakora. Ari nayo mpamvu ushaka ko abantu bakurikije kino kiganiro. Nkuko babizi bamaze no kubimenyera kuri Yago TV sho tugira session yo kwigisha ijambo ry'Imana muzajye mukomeza gutega amatwi araho tuzatugira twigisha ijambo ry'Imana kubera ko Yago TV sho ni channel yanyu ni channel y'abanyarwanda ni channel y'abumva ururimi rw'ikinyarwanda kandi ubu ngubu turashaka gusavinga love more than anything turashaka gukwirakwiza urukundo mu bantu more than hate more than anything niyo mpamvu uyu munsi nyampundu yavuze ati reka nigomwe uyu mama yigomwe ibintu byinshi by the way yarafite izindi gahunda zagombaga kuba zirimo kuba kuri uyu munota ariko yigomwe aravuga ngo reka tugeraneyo twanamwiciye gahunda kubera ko gahunda zacu zahindutse bituma nawe tumwicira gahunda ariko umutima urukundo ndetse n'imbaraga zindi yabikoranye tumushimire cyane wakoze cyane kuduha umwanya wawe ndishimye cyane ndishimye n'aba mama bari ndandane sinzi ukuntu babwira babyumve n'abana banjye n'abamama banjye ni ukuri kw'Imana Imana sinzi ukuntu navuga ndagira ngo tubwire nyampundu mujya kugira igitekerezo cya back to basic love igitekerezo cyaturutse hehe ese kubera iki muri abamama gusa igituma twayikoze iyi groupe ni ukubera iyo turi hariya tuba turi busy tuba nta kanya tugira ko guhura so twaravuze ngo reka tujye duhura tugire n'icyo tumarira abandi bantu kuko twebwe ubusanga hari ibintu tubona byoroshye biri izi kubona ariko nk'umumama nka madamu wawe byamugora kubona so ni byiza ko duhana amaboko hari ibyo afite twe tudafite hari ibyo twe dufite we atabona izi natwe hagati yacu hari igihe gema afite ikintu undi atagifite ariko ari byiza ko duhura tukamarana na stress tugasangira ufite icyo gahundi gucyo bikadufasha niyo cyitwa back to basics love nugo rukundo niko dushaka nawe kukwereka niko dushaka kwereka abandi ba mama kuko ni ubuntu uri wenyine duwe guhera kuri umusiri bate ariko ufite umuntu muri kumwe so ufa ko mu mama mwiza cyane ufa ko tumwerera imbuto nawe afite ikindi yavuga bati twabafasha natwe iki kuko umuntu ntiyikwiza naho twaherere rero nishake niko twavuze ngo twamubonye story yawe twayibonye kwa Yago umumama niwe yabanje kuyibona arayidusangiza tuyireba twese tukavuga ngo reka tugerageze kugufasha uko dushoboye turi muri benshi bagufashe twe twenyine hari benshi bagufashe hari Yago hari n'abandi bantu so niyo mpamvu twavuze ngo reka dutangire yesu twamaze igihe tutakureba ariko uyu munsi turavuga ngo reka twongere kandi turebe ahugejeje basic sorry back to basic love ibayeho mu bantu mufasha ntabwo mufasha igitsina gore cyonyine mufasha n'abagabo ariko mwebwe muri abamama kubera iki nta kuki mwahisemo kuba muri abamama ariko mukaba mufasha igitsina cyose mutarobanura kugitsina gituma twagize abamama hari andi magroupe menshi arimo n'abagabo n'iki ariko iyo ngiyo twavuze ngo ibi y'abamama gusa kandi si abanyarwanda gusa harimo n'abarundi kazi
twa ngo tuyishire hamwe tujye tugira icyo dukora hari n'undi mwana yigeze kugwara sinzi ko mwamumenye yagize kibyimba hagati ya convertible yavuye Burundi na twaramufashije so tugenda dufasha abantu naho nyine twahereye tuvuga tuti reka tuwaba mama kwa ba mama bari sensible bumva ibintu vuba mbere y'abapapa ariko nibibuza ko dufasha n'abapapa na Jacques n'umupapa twatanguye kumufasha ari wenyine atafite tutavuga ngo dufashije umudamu dufashije Jacques duheruka nangira ngo ubwo duheruka gusura Jacques duherukana Jacques afite umukunzi witwa Mutesi sibyo ra yagendwe twahageze yaragiye yaritabye imana mwahageze yaritabye imana iyo urebye Jacques wa mbere mumumenya na Jacques none urimo kubona wowe urimo urabibona gute ni miracle miracle n'ubuntu bw'Imana n'imbabazi z'Imana zakubayeho kubona uyu munsi uhari n'ukuntu wari umeze wamaze kwihebura wihebye ubona Jacques nta byiringira afite ari mu gahinda kenshi ari mu gahinda madamu nubwo yarakigenda mukuru n'uyu munsi uko mubonye n'uko ndashima Imana ndashima Imana ko warakize narakize pe nakore aho bashaka kuvuga pe wavugaga buhoro kugira ngo umuntu yumve ibyo uvuga pe na nyuma yaho yagize crise kandi wagomba kujya Nairobi sibyo ariko dore uyu munsi ukuntu meza uratambuka urafite akaboko kawe karakora nubwo akanaka katarako nabyo byose ni ukubiha Imana uzakira uzakira reka tubwire abandi ba mama bagenzi bawe babaye hafi Jacques uyu munsi niwe ubahagarariye ariko dufite n'abandi ba mama tushimira cyane mwarakoze cyane imbaraga zanyu ubushobozi bwanyu mu buryo bumwe cyangwa ubundi bwagize umumaro Imana ibahe umugisha aho mwakuye Imana ihasubize harimo bimwe mu byo mwamugeneye uyu munsi ngira ngo mwabonye inkuru ye ko yanabyaye ibyo byose bimwe mu byo mwamugeneye harimo ibiki yego harimo ibyo gufungura harimo amata amavuta igikoma umuceri isukari ibyo twashoboye kubona ariko tuzagaruka tuje kuguhemba uko urabikwiriye abikwiriye Imana yakoze ibitangaza nuko sinari nzi ko uzongera gushaka nabona gufite agahinda gakomeye ndavuga Imana izakora ibitangaza izakugirira neza none uyu munsi wakize ntibishoboka kwizera ni ikintu gikomeje kurarema ijambo ry'umunsi mu kiganiro turimo kugirana na Jacques ndetse na Nyampundu ijambo ry'umunsi riravuga ngo kwizera kurarema iryo jambo mureke turisangire ku munsi wa none kwizera kurarema kandi kwizera kwa mbere guhera muri twe wizera ukarema cyangwa ukavuga ukaturi ibyiza you confess ukaturi ibyiza ku buzima bwawe birakubaho kwizera kurarema niryo jambo dusangiye ku munsi wa none muri ya magambo twababwiye tuzajya tubahitiramo ijambo ry'umunsi ni ijambo rivuzwe na Rutayomba Jacques ni umugabo arubatse afite umugore umwe n'umwana umwe w'umusore mwiza cyane urimo gukura vuba umuvumva amajwi ye ku ruhande cyomoro Imana yakugiriye neza ukira ukabona umudamu mwiza ukabona umwana n'ubuntu bw'Imana pe so ijambo ry'umunsi riravuga ngo kwizera kurarema kwizera kurarema kwizera kurarema nawe uzajye wature ibyiza ku rurimi rwawe wature ibyiza ku buzima bwawe Jacques aba ba mama kuba barishyize hamwe kuba baravuze bati uyu muntu ari mubo tugomba gufasha guhera 2020 na kangahe kugeza amagingo aya bakaba bakikuriho ijambo rye kuri bo ni irihe yewe usena ubwire icyo kwere kire ko adusabira imigisha nukuri ndabasabira imigisha yavuye ku Mana amen kabisa pe kuva
ku munsi wa mbere kugeza uwo munsi ni gi kizaza sinzi pe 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 mama sinzi turakiriye ibyo gishuba sabiye imana izayibaha hanyuma twongere dufate umwanya dushimire uwase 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 se uwase muri mwihorere tumwihorere kubera abandi ba mama bashaka kumubona ni bashaka kubona umubebe tubona umubebe yego asante reka dushimire uwase uwase n'ubu turacyagushimira yakoze ujye kutubwira umumaro tubwire imimaro nk'itatu y'ingenzi uvuga uti iyo uwase atahaba dore ko bimeze gute uwase atahaba uriya mwana azatuma ugira imbaraga nyinshi n'ubundi azatumukira uwase tumurimo gift urabyibuka ko tugomba kumuzanira gift hari gift turimo kumutegurira tuzatuyimuzaniye kuko twarabyemeye Yago TV show igufitiye gift kabisa Yago TV show igufitiye gift kandi turacyagushimira hanyuma uruvuze ngo abandi bamubarusha kubona umwana ese yemere kujya kuri kamera yemere kujya kuri kamera yemere kujya kuri kamera mu bebe ese nago ariko namubonye afite umubebe mwiza cyane oh my god iteze ko ari wamuha imbaraga zo gushaka gukira umubebe mwiza pe Wowe wabihaye umugisha uri uko umuntu warebye wabonye yo nukuri pe birashimishije gusiga Jacques ari wenyine uyu munsi nkabangarutse afite madamu mwiza afite umubebe mwiza tuzagaruka yiteguye sibyo oya reka tugire gutya tuzagaruka tuje kubahemba azabe yiteguye n'umubebe yiteguye ko musaba mama sibyo ko tuje tubatunguye atabizi tuzagaruka yiteguye tuje kubahemba Jacques niki bavuga ku mugore wawe umugore wanjye sinzi umugore sinzi pe naza ku foto za nago wakibura pe nago wakibura pe amagambo yarabuze amagambo yarabuze yabuze kweri narazi gira icyo uvuga kuri uwase ari kuno mungu arimo kukureba none yivuye kuri mana nese ari kuno arimo kukura gaseka gihungu ari kuno arimo kukura gaseka gihungu cyiza mana yurebye umuhungu wawe ni iki kihita wiyumva gute jana nokuri numva numva nkiza amen nokuri kwemana no gutangira ubuhamya undi muntu ari mu bibazo ameze nk'abagwaye ngo ari ya yose kugira ngo atumva ko byarangiye atumva ko ngo baruzi ko byarangiye yewe ikintu cya mbere mutesi uramuzi yego mutesi yaraje bakajya bavuga ngo nakora ariko Imana ntayitakura umuntu ntakidashoboka ukabyibazaho hashize umwaka wa mbere uragira ubwo umwaka wa kabiri ubu si njyewe hanyuma ubona miracle iraje Imana aba yitabye Imana yitabye Imana maze guhitaba Imana abaje umugore wanjye uwase yebana aje ye baba we twakundanye umwaka aza mu rugo aje tutangiye kubana yebana twatangiye kubana mu kubana tumva bitaratwaye ni amezi arimo mbona pop ntitubona mbona pop ntitubona imana ni nziza pe wow sinzi pe
nanije kinini byatwaye nta kumubaza na twari mu cyumba twari mu cyumba aryamye ndamubwira najya nashake testel iman direct ayi avaya mu cyumba direct zambwira ngo mari nziza no bona ugomba kujya kwihamiriza ukayibwira mu rusenge rwawe ibaze direct direct mugiye nari mugiye cyamutese nari ndi kwit mbese nari iki nari ishinjaga yes Umugore wanjye ntazagira nyamara ariko igihe ndagwego cyageze igihe cyo gukira burundu cyageze pe agomba gukira no kubera umwana yego ngewe igihe cyo gukira cyageze ja wakize ngewe ni mutese ni biki bidi warishinjaga narishinjaga Imana yaragusubije reka tureke no kubatinda Imana yaragusubije kandi gusubije urabimenya Imana isubije urabimenya kuko bizana urukundo n'umucyo urabona ko Imana guhaye umwana w'umucyo yaguhaye umwana mwiza cyane guhaye igihungu cyiza cyane niko gifite urutwe mu rwanjye turimo turagana ku musozo mwebwe iyo mubonye nk'umuntu nka Jacques mwafashije atabasha kugenda atameze neza ariko uyu munsi mukamubona akomeye nka back to basic love mwiyumva gute niye message mwatambutsa ku banyarwanda barimo kureba kino kiganiro ni iki mwababwira kwizera ni ikintu cya mbere mu buzima kwizera ni ikintu cya mbere kwizera nta kintu kigomba kukugeza kuri byinshi kwizera ni ikintu cya mbere pe cyo kintu cya biyadufasha natwe mu masengesho kugira tukumva ko ikintu nacyo si kirashoboka kuko turi abamama tugeduha tugasenga so ni ikintu gikomeye ni ikintu ni ukuvuga ngo nta kidashobokera Imana nta kidashoboka pe umuntu wese agomba kwemera ko ikintu cyose gisha ikintu cyose wabugwa nayo Imana itagukura kabisa mwibuke ko ijambo ry'umunsi rivuga ngo kwizera kurarema iyo jambo twasangiye ku munsi wa none mu kiganiro turimo kugirana na Rutayomba Jacques ndetse na Nyampundu kuva mu Bwongereza n'umumama uhagarariye abandi ba mama muri foundation yo gufasha ingeri zitandukanye twasuye Jacques mu rugo nk'uko twabibagejeje mu biganiro byacu byabanje gutambuka Jacques afite umudamu mwiza cyane witwa Uwase afite n'umwana w'umuhungu witwa Cyomoro hari yitwa Cyomoro ndeja Alvin Cyomoro Alvin iri ni Rutayomba Cyomoro Alvin okay okay amuntu uri amuhungu mwiza cyane uramubona ko akunda n'abantu uramubona ko akunda n'abantu Cyomoro bimeze gute we Rutayomba vipi ku isi wahageze kani muzakira abwo akweba muzakira kabisa iyo wihebye ntabwo ukira urakunje ukagonga kuburiri kabisa ariko iyo wihagurukiye cyose ukagerageza hatanuka yes urakizera kabisa wow jambo rikomeye cyane muntu ufite uburwayi uba wumva bwakurembeje uba wumva butazanakira oya buzakira niwizera ukabyatura ku rurimi rwawe ukajya usenga burakira Jacques nta muntu n'umwe mu bantu murimo kora kino kiganiro mwibwe ko uyu munsi turi muri 2024 umuntu wese wabonye Jacques 2021 munyumve neza
umuntu wese wabonye Jacques 2021 kuri Yago TV show ntabwo yakwizera ko Jacques agomba kuba kicya yaha ameze nuko nguko ari muzima urabyumva rero kubera ko twizeye guhera icyo gihe twarizeye urabika ko twasenze umunsi wa mbere duhora twarasenze tubwira Imana ngo ntuzadukoze isoni Jacques agomba gukira none uyu munsi Jacques afite umugore n'umwana Jacques arimo arakira siko bimeze hanyuma abantu bafite uburwayi bumva budashobora gukira Jacques ababwira ijambo ryiza aravuga ngo iyo wumva utazakira ntabwo ukira koko ntabwo ukira kabisa ugumaho ariko ugomba kwizera ko ugomba gukira Jacques ni urugero rwiza bwo kuva kuri zero to something Jacques yavuye kuri uyu munsi Jacques akora sport Jacques afite ama mashini hano mu rugo akora ama sport anakomeye ku buryo hari n'abantu bazima batayashobora ama sport yo gukurura kari aka mashini hasi agenda arambura uyu munsi rero biragaragara ko Jacques yakize mu izina rya Yesu urimo kora kino kigano atura amagambo meza kuri Jacques musengere mwatureho gukira mu izina rya Yesu kubera ko Imana irakora kandi Yesu arakora aracyari ku ngoma turabyizeye ubutumwa bwawe ku bantu bari bakurikiye kino kiganiro hanyuma udushimirire abari badukurikiye ushimire n'abantu bose bagize icyo bakora kugira ngo ugire icyo ubona baguhembe bahereza amata bahereza igikoma ndetse tubone no gushimira nyine bano ba mama hanyuma dushyiraho akadomo n'ukuri ndasaba gusa icyo nsaba sinzi icyo naba gusa Imana ibahe umugisha mwinshi kabisa amen gusa umugisha nicyo kintu gikomeye kabisa amen kirenze ibintu byose byo kwisi cyane aba mama batuye mu Bwongereza ni ukuri sinzi muri Amerika na Canada n'ahandi hose Imana ibahe umugisha mwinshi kabisa Imana ibahe umugisha hanyuma niyo message wagenera umudamu wawe umudamu wawe sinzi mada n'umwe tubiziranye umushima buri munsi ni buri munsi mubiziranyeho udusangize kamwe mu byo muziranyeho byinshi uriya sinzi pe nta busobanuro bwinshi ufite kumuvugaho pe mu ijambo rimwe wamusobanura gute mu ijambo rimwe cyangwa mubwira ijambo rimwe wowe ngo ijambo rimwe ugiye kuribwira uwase wamubwira iri ijambo mubwira ijambo mubwira ni mubwira buri munsi amubwira buri munsi iyo tugiye kuryama iyo tugiye mubwira ijambo ndagukunda buri munsi nta munsi n'umwe ujya ucaho utamubwiye wose nibyo buri munsi akubwira ko iyo tugiye kuryama niyo tubyutse ndakumbwira ko nta kintu kiruta urukundo ndagukunda gusa nyampu reka tugaruke kuri ba bantu bavuga ko nk'uko tuba twasuye Jacques bamwe bakerekana ko hari wenda n'ibiribwa bamugeneye ugasanga bamwe baravuga ngo iyo mwatanze ntimugomba kubivuga ntimugomba kubyerekana abantu bameze gutyo ni iki wabavugaho ntabwo tubivuga ngo twiyerekane ukora ntitubyerekane ariko nko kuri Jacques ari special kugira ngo n'abandi bakomeze bamufashe kuko ntabwo aragera kugira ngo akore mu muryango we so nk'abantu nitwe tugomba kumufasha kandi atari twe twenyine kuko twenyine twabyishoboza so abantu bazahora bavuga ntawe wabuza umuntu kuvuga icyo ashaka twebwe Imana yacu niyo izi imitima yacu niyo izi gituma tuba twakoze ibi bintu niyo izi gituma nawe ukora ibi bintu nta mafaranga wabibonyemo ariko urabikora kubera iki kugira ngo nk'umuntu nk'uyu afashwe so ababivuga ko ari ukwiyerekana that's fine ariko twe tubikorera urukundo tubikora kugira ngo n'undi muntu umubone
akagira ikintu yongera ku mibereho ye ntabwo abarebe ibi byo bintu babibona bahora bareba muri angombe ngo biyerekanye ngo bageze gutya kuki mutabona kuki mutabona ibyiza ibyo twakoze byatumye ukira cancer twese back to basics of abantu bashaboneye kwa yago none uyu munsi ufite umwana so umwana mwiza afite urugo iyo hatababo bantu ntabwo wakoraga wari urwaye uyu munsi ari kuburi hehe ariko kubera abantu bagukunze bakunze ibiganiro byawe babonye ibyago urimo niyo mpamvu wabikoze so niyo mpamvu mbabwira ko ntabwo hano twe tuba twaje kwiyerekana no we big energy we big love kandi dushyaringa urukundo aba big energy wagwan ghetto youth aha ghetto youth aha big energy team wagwan top baddest number yago representing Karrueche music wagwan turasoje Jacques ubutumwa bwawe ku banyarwanda barimo kuri kino kiganiro ubutumwa bwawe ku muntu wese wumva yari yacitse intege ziranye kumva umuntu wese wumva byari byamurangiranye yacitse intege mu buzima avuga ati abyanze uyu munsi noneho byanze kabisa niki wamubwira nokore nta kidashoboka imbere y'Imana kabisa bashimire cyane niba hari ikibazo waba ufite wakibaza Nyampundu hanyuma Nyampundu nawe akagira ikibazo kubaza mukadushyiraho akadoma ku kiganiro twari turimo kugirana na makira microphone niba hari ikibazo runaka wumva wamubaza ukimubaze nawe akubaza ikibazo kimwe hanyuma mudushimire abari badukurikiye mama ko mukunda cyane ni byiza turashaka nawe kutugura urukundo nta muntu udashaka urukundo yego kabisa njyewe ntacyo nakubaza ahubwo ndashima Imana umunsi si umunsi wo gusenga ushize twarasenze none Imana yarakoze njyewe icyo navuga ndashima Imana ku buzima bwawe ku buzima bwa famiye waronse tudahaye twaba twabonye turashima Imana gukira kwawe kandi yizera ko nzagaruka byose byatunganye n'akaboko gakora neza kabisa Imana ishimwe rero kandi turashima yago kubera ibiganiro abantu benshi bagafashwa ya nibyo amen amen amen.